muyanga ari ama video ntagwaraye urageje no gukorana ndizeza kugizi cyawe wakwibaza ni ese yabikoze aranda age yabikoze akiraga 10 kwakora abana mukura mukobwa afite akabiri kakiri gato nago nagabyushye cyane nka muyango wenda abantu bayisukije abakobwa bisukisha ibintu bimwe ushaka gusanga ari warukuntu wenda ari inzobe uyu munsi ibintu by'ama AI birakora habayeho guhanganisha imbuga yavamo ikintu kitari cyiza ahubwo kuba muyango yaraciye buva akavuga ati bintu ibwanyiwe bigiye kuzanira no kwirukanka ati ngiye bya bintu bujya mubona nigirira numutwe mutoya ati bintu ngiye bize kuzatuma muzabona nirukanse uyu munsi rero niba ashobora kuba koze comeback akagaruka agakora indirimbo yitwa ngo birakureba yego naje kwamamaza indirimbo ahubwo ugasanga ari kuvuga kuri relationship hagati y'umugabo we nawe ku bintu byari by'abantu babiri uyu munsi akaba ashaka kubigira isoko ntago ari byo ese tuvuge ko wenda Lucky yatinye nuza tuvuge ko Lucky yatinye oda pass akaba cyane ko kirakira kiganiro cyo akenshi abari live cyane abari live akenshi ra kuvuga ngo kiri recorded kandi yarisaze mu gatego ka oda pass cyane ngo mbwire ngo ceceke eh mamye neza yuko hatabayeho kubanza gukora iki gukora storytelling wenda y'ikintu bagiye kuvugaho niba bari bagiye kuvuga kuri music bavuga ibindi wenda babitegure bajye mu kiganiro kubaza ibintu nyeka ko ubwo yaje yicara muri studio bagomba kuvuga ibyo bagomba kuvuga ubwo bite n'agahinda k'ibyo agomba kuvuga kazamutse nk'umumama cyangwa se nk'umubyeyi akabivuga ariko atagamije wenda ibindi nese kuri ndirimbo ya ariko none bira bintu ntagari ibintu kwa kusha no gusanga ari no gukurura attention ku bantu Yese sincere ko umeze neza cyane se mo Jumi TV kuri na shot rikubona maisha entertainment twarakoze subscribe tutwana umunsi ku munsi bigano bitandukanye no sa buri mu bice bitandukanye mvuga ko tugusukije cyane nimba uri mushya kuri subscribe rashaka comment tugiye tubana gatano kuri gatano tukubona n'umuntu bita Muhire Jason niwe tugiye kuba tuganira gake gake musaza turakwakiye kuri Jumi TV na maisha entertainment ndabashimiye cyane murakoze Kenny eh umeze ute fresh cyane nta kibazo ibintu biragenda ndashima imana ndashima yuko na weekend buri umuntu ajya kwitangira nayo nubwo umuntu atarabona amafaranga ariko byose ni ugushima imana muri rusange bana nawe wipanze akazi siri kugera mu muhanda ntabwo ujya ugira nk'akantu k'ubwoba bw'iki ngo abantu bahita baba bana kugonga buriya ngo iyo ukora operasiyo ugomba kwitega ko anytime bashobora kugucishaho ngiye ngira principe buriya yo kuvuga ngo mu gihe nyine nzi neza ko ndi buve mu rugo cyangwa se iyo mfite ahantu ngiye nyine iyo gahunda mba namaze gupanga nta gahunda yongera zijya zipfa kunungura ubwo niba n'ikiganiro dufitanye uyu munsi uko tuba twamaze kugipanga no gufatira ngo tubwira ngo twagiye ngo twagire karekare ibintu byo kujya yabanya mu gihe bijya sinyagenda gutyo ibintu ko bikomeje guhindura isura iyo ni bikomeje guhindura isura turi kugira tubona ibintu bitandukanye turi kubona ibintu tudasanzwe tubona mu maso yacu aho n'uyu munsi twicara tukibaza ngo ese ibi bintu birashya byerekeza he ariko muyanga arimo ararikurimbiriro nawe kuri ya video bari abantu bamushyize hanze bakavuga ko video imaze iminsi umukobwa wari uri mu bintu bitiyubashye bari mu busambanyi aho bashinjaga ko ari muyanga rero nibwo bwa mbere nari mbonye yarakaye ariko yabahaye ukuri iriya video cyangwa se ni video zigera muri eshatu zose zasohokeye mu gihe kimwe video ya mbere yagaragaye harimo umukobwa n'abakobwa babiri iya mbere yari umukobwa arimo kongera muri dushe ari kumwe na mugenzi we video ya kabiri yasohotse hari harimo abakobwa babiri umwe aryamanye hejuru y'undi mukobwa umwe ari gufata video ya gatatu ni video ya none yagaragaye hari harimo umuhungu ku ruhande
video ya gatatu yagaragaye n'umukobwa usaga nkaho nkurambaraye ku buriri bari gukora ibintu ariko ubona ko nibura nk'umutwe cyangwa se nk'ibisuko wahita ubona ko ari muyango ariko ayo yari amashusho cyangwa se yagiye akwirakwizwa n'abantu batandukanye cyane cyane nk'abantu bakoresha social media zirimo nka WhatsApp ariko uyu munsi muyango yaje kuvuga yuko ari avizira video atarize ndetse n'uramutse unitegereje ubona ko hari ukuntu abantu basaba batagira nyine badafite ikintu nyine basaba ariko ntacyo bapfana nkuko ushobora gusanga n'undi muntu ushobora kubusa nka Kenny hari umuntu ushobora kubusa nanjye ariko ntacyo dupfana rero nawe yaje kubikirenga avuga ati nanjye ubwanjye nabanje kuyibona nabanje kugira ngo ninjye nawe yabanje kugira ngo niwe none hari akantu yavuze mwihereje ngo umuntu wajya gukorana ikiganiro ni umuntu ubwo ujya umufotora aravuga ati wazuminze ukareba neza koko nimba ari njye ngo yakoze screenshot ngo nk'inshuro nk'icumi azuminga nase ubu rero ntabwo yakabaye abizi ibaze ko umukobwa naje kubona ko ibintu by'abakobwa bisigaye bitangaje cyane cyangwa se by'abagore ngo ibaze ko mfite besto wanjye nganiriza buri kimwe cyanjye cyose unzi wese yego ngo ubwanjye namwohereje iriya video ndamubaza ngo ese koko urabona njye ako kantu kansigira ntibaje se umukobwa aramuzi ubona ibice byose abizi aba azi ibice bigize umubiri wawe byose n'iby'ubwambure bwawe ku buryo umwohereza amashusho ukamubwira ngo nde koko ndebera ese koko ni njye kandi ndebera nawe ufite nk'umujama w'inshuti yawe ukaba wenda wakoresha ijambo ndavuga ati washobora kuba asa na Kenny ariko ukamwohereza umubwira ngo bro ndebera koko urabona ari ariko bajya kumenya byagorana oya ariko byagorana gute se ubwo niba ari isanzura nabo bitandukanye n'abantu ubwo niba ari cya gisimba kinini kigira kidahuma ubwo aba yakize nyine aba yarakibonye ese yajya kureba iyo videwo atarakibonye cyane rwose aba akize ariko yaje gutanga umucyo agaragaza yuko iriya videwo atari we ndetse no kugira ngo ari konfirime yuko atari we yagiye yiyambaza izindi nshuti ze ahubwo ariko kuko byamuteye n'urujijo ariko atakomeje kubitindaho ahubwo aza kongera gushyira mu majwi abantu bagera nko muri babiri avuga ati umuntu witwa Kazungu Kabosi kuri Instagram ni umwe mu bagize uruhare runini rwo cyangwa se gusakaza cyangwa se gukomeza kugarura ziriya videwo aho yafataga amafoto abiri ndaza gusaba kugira ngo izo foto nawe uze kuza kuzishyiramo yafashe ifoto yitwa DJ Sonia niyo turaza wenda kuza kuvugaho turaza kuza kumukomoza nawe yarayihakanye avuga ko iriya video atari we ariko se ukibaza ni photoshop nako ntabwo ari photoshop kubera ko photoshop ikora amafoto iriya aba ari video noneho umuntu ari muri action yego none biriya byo ubwo icyo gihe umuntu aba yeditingiye mu kigo wenda abantu bazi kweditinga bo bahita bumva soft zeditinga ariko none biba bigoye yego ntabwo waterekaho umutwe ngo ubone umuntu ari uwa nyawe biba bigoye cyane ariko niyo ugerageje no kubireba uyu munsi birakorwa kandi ukabona ko umuntu wenda uramutse utabyitaho neza ubona ko umuntu koko ibyo yavuga koko ari byo ariko rero nabonye ahantu bisigaye bitereye ubwoba nabonye kuri dr yamaza kuba perezida ejo bundi Frank Habineza yego nawe bamutaye hanze video n'ikintu cyo ariko ndavuga ariko ese wabonye se ko igice cyo hejuru ari ukuntu ubona ko kimuvingamo ukuntu ariko kitari nk'iki ariko abantu basigaye noneho bararengereye ugafata umuntu wiyubashye onorebo nyine ni umuntu ntatute ugafata ikintu ugakora ikintu nka kiriya ariko namaje kurengera ariko rero na videwo z'ubusambanyi nazo barimo barazirikura ubutitsa wenda ni byiza ko nari yahagurutse ariko yari imaje kujya ku rundi rwego kuko nk'abasitari bagaragaye kuri ino mihanda amafoto yayo cyangwa se amavidewo yabo yagiye hanze ni benshi byataye wabonye indi videwo y'umukobwa w'umunyarwandakazi ukora umuziki muri uganda bita bugi wati reka turebe izina ry'aho w'ikintu gifite za kini za nyashi nini cyane nawe arahari kabisa nawe yagize amashusho yagiye hanze ariko nabonye ari inkuru iri gutrendinga mu gihugu cya uganda yanasabye n'imbabazi nabonye itangazo rye kuri nuza kuri platifomu yavuga ati mumbabarire kuba buno bwambure bwanjye bwaragaragaye nanjye si njyewe wabigizemo uruhare ahubwo nabashatse kugira ngo nanjye bagire ute bamarabike nawe yaje kubivuga ariko mpana ikintu cyitwa gushyira hanze amashusho y'urukozasoni muri iyi minsi biranza sinzi niba ari ikintu kigezweho niba ari ikintu ushobora kuba giharawe n'abantu ubwo uyu munsi wenda turizere neza ko niba twarabonye amashusho menshi y'abakobwa babanza agiye kujya abahungu da agiye kujya hanze abahungu ariko
ariko birababaje rero nkisubiye inyuma gatoya utanciye mu ijambo niho nuza muyango yaje kuvuga ati abantu mpamya neza ko bakomeje kugira uruhare runini mu kugira ngo ari umushushanyo akomeze avugo cyangwa se akomeze acicikane cyari mu witwa Kazungu Kabosi wo kuri Instagram narandikisha inshuro nyinshi ambwira yuko kuri riba atari kwaki atari kwa papa yego ninshaka nzajya kumurega ndetse ngo yongera kubona ikindi gitangazamakuru cyo kuri YouTube cyitwa Badrama cyaje kongera gukora inkuru cyemeza kidashidikanya yuko ari amashusho araye ngo ndetse agerageje kwandikira Badrama Badrama umubwira ko ngo bari mu bucuruzi ni amagambo yo ku giti cye yivugiye hagati aho no mugande we nawe video ye yagiye hanze amwita Gloria Buji yego yitwa Gloria Buji urumva ko ni ibintu bimaze gufata indi ntera kandi byaje no kubira ikibazo gikomeye aho uyu munsi yamaze kujya no muri ribu yamaze gutangayo ikirego ese barakurikirana byose ibintu biba bigoye kuza gukurikirana abantu bose basharinganye iriya video wamenye baraturutse he originalite byanga bikunda originalite kwakora wamaze kubona kuri WhatsApp iyo buhererezanyije video inshuro nyinshi cya video yore umuntu ayoheje inshuro nyinshi yego hazaho nyine hazaho na ga plus for the many times tubibona ko iyo video maze kuyezanya inshuro nyinshi so rwo uvuga ngo kubazi IT cyangwa se kubazi ira video nyine uburyo iba yahana iba yaravuye n'ahantu iba ibimaze kugera iyo byose aba originalite y'ikintu nuko uyu munsi ushobora kuba wenda naguhereza wenda message message ukayifode ngarunaka runaka ukenerese aho hantu wenda izo message ziba zagiye zica wenda ku bantu bazi wenda ibya IT yego ashobora kureba ngo ese ku munsi wa mbere iyi video yavuye mu ihe device bakurabiza ibintu dukoresha byose bigeramo ama IP address y'umuntu bakareba ngo yari nde ku ihe saha ese nimero yari iyihe ariko nanone abantu basa nkaho bavuga ngo se uyu yaba ari muyango ntabwo bashimangiraga bavuge bati ni muyango ahubwo wenda tugase ku kiganiro cyace kuri Badrama TV ahubwo niwe ugiye kumbwira neza uriya munyamakuru yavugaga ko ari muyango cyane ko yari yashyizeho n'umugabo we yarabishimangiraga byari bimeze gute nkurikije ikiganiro cyose ntabwo nigeze nyireba ngo wenda ngo mvuge ngo byagenze gute ariko nkurikije amakuru muyango we yatangaje yavuze yuko aba bamaze kwemeza badashidikanya yuko ari muyango muyango yabivuze mu kiganiro amaspesi arahari yabivugiyemo yego ati nagerageje no kuvugisha witwa Badrama uyu munsi utari mu Rwanda ngo abanza kunyiyemeraho ama message y'ibyo yamubwiye cyangwa se iki nabyo yabisomye avuga ati ikintu cyambabaje nuko nayo mubwiye aho kugira ngo yumve amakuru njye agiye kuma basoye na muhereze version y'ukuri ati birangira ari kumbwira ngo ubu ni ubucuruzi nk'uko hari n'abandi bagize ute bagiye babicuruza ati sinjye gusa ahubwo nyuma yaho nibwaje kongera yigarura avuga yuko ngo aramukunda ngo aramwemera ngo umugabo we ngo ni inshuti ye ngo ibintu nk'ibyo ngo ariko ngo byari uburyo bwo kugera gute bwo kwiyerurutsa ati rero abantu bakomeje kumarabika stop reka nkumvisha aka audio gatoya kugira ngo tujye tuvuga ibintu bifite n'ibimenyetso ari byiza cyane ariko nanone muri ino minsi ibintu bisa nkaho byagiye bijya ku rundi rwego kubera ko n'abantu bareba bino bintu cyangwa se n'abantu bakeneye izo video ubona ari benshi cyane ukabona abantu bo basa nkaho bari kubyenjoyinga ati muyango bamutaye hanze ukabona abantu bashishikaye we ntabwo ujya ubibona kishikazwa n'iki ukabona abantu bashishikaye bashika bakeneye izo video oya nibyo bakeneye kuzibona ibaze ko nanjye ni urugero kuko niba bazi neza ko ndi umunyamakuru kandi bazi neza ko iyo ngiye gukora iyo nkuru baba bazi neza ko iyo video nyifite nanjye hari igihe bayimbaza hanyu ugasanga singifite nkaretse nkubaza se muhamuze neza ko izo video nge nzifite niba koko yakugeze baze ko ari umufani mugeraho mbere y'uko w'umunyamakuru kugeraho nabyo biteye ikibazo banza wumve muyango gatoya yego ibitabangamira abandi mwana wa mama nta muntu utwara undi kwinginze we mbonamo umuntu mubi ndamubwira sawa oke urumva rero angane gatoya connection yari kunuza iri kugenda nabi eh yanjye umva ndagusabye
nta nubwo mugarukaho byarangiye inkuru wazisiga wazikuraho nanye mfite platforms zanjye mfite abantu bankunda mfite abantu nubwo waza ukavuga iki nubwo wavuze indebe bitakuraho uko yumva mu muyango ziriya comment n'ubunuza bwawe ufite udafite gahunda nta kintu we bimbwiye wenda nakuretse hano abikora umuntu uri kwaka yavugaga kuri badrani uretse ntabwo turagira igihe cyo gutanga amajyambo abantu bari ripupe bande ndi kubabona hari n'abandi badakoresha mu rugero twita cyane babaje mu mazina akazi yitwa karaveri kandi ari ruwiza cyangwa anje hano barimo mwese rero ndabyambukiye yayivuze neza aravuga ati ariko yabivuze mu buryo bwo guta nyine kutishongora ku muntu we yavuze ati badirama platform ukoresha nanjye ndazikoresha yego kandi nanjye uko ufite abagukurikira nanjye ufite abankurikira yego kandi ugiye reka dukoreshe imibare n'ibimenyetso uyu munsi ugiye gufata platform y'uwitwa muyango n'uwitwa badirama muyanga amurusha platform cyane rwose ariko kuri Instagram na YouTube nyaka kamurusha tutagende kubyo niyo kwangwa abantu ngo baguze abafollowers kabasibo ntabwo nshaka kuvuga ka kari hano nenda musuje yishyuje miliyoni bamwita Sibomana ariko tutagende kuri ibyo bangwa yarabaguze platform arayimurusha nde arayimurusha n'igikundiro nyaka ko muyanga afite abantu benshi bamukunda oya nibyo cyane ko yanivugiye ko yagiye guhostinga mu kabari ubwo bivuga ko nko guhera za desemba mu kwa cumi yego guhera mu kwa cumi n'abiri binavuze ntabwo bibaho ni ukuvuga ngo guhera nko mu kwa cumi n'abiri umuntu tuzajya umuhereza miliyoni ebyiri ntabwo azajya ajyayo mu kabari ke urumva ko umuyango w'umuntu amaje kwita akazi niba ufite n'igikundiro umuntu ahostingira mu kabari urumva nawe arinjiza amafaranga menshi cyane ibaze kano kanya niba muyango kuri Instagram afite hafi 500,000 birenga ugiye kureba badirama ariko reka tujye tubireba kugira ngo nko kubeshya abantu tujye tubabwiza ukuntu uhari badirama afite bangahe reka nkurebe nawe badirama kano kanya afite 85,000 urumva uwitwa muyanga afite 500,000 nzi neza ko afite 500,000 arenga urumva aba bantu ni ahantu bahurira kabisa afite 521 ntabwo nindi kure y'ukuri niba badirama afite 85,000 karibuke ko nande na muyanga afite na channel ya YouTube cyane rwose ishobora kuba inaruta niyande irayiruta kubera ko badirama iriya channel ari gukoresha yaramaze igihe kinini atayikoresha wajya kuba yanashyizeho n'amakoroni ndetse si uyizi yacishaho na filime yacyemo abantu nka ba mucoma we yavugaga ko agiye guhindura ibintu ariko n'abanyafurika batarayirebye amafilime bande bose baba selekwini bakomeye so uyu munsi rero nzi neza ko habayeho guhanganisha imbuga yavamo ikintu kitari cyiza ahubwo kuba muyango yaraciye bugufi akavuga ati bino bintu bwanyu biba bigiye kuzanira no kwirukanka ati ngewe byawe n'ubujya mubona nigirira n'umutwe mutoya ati bino bintu ngewe bize kuzatuma muzabona nirukanse ariko depression zimaje kuba nyinshi hano hanze abantu bafite ikibazo gikomeye urabona umuntu baraza bakamuvuga bagashyira hanze n'amavidewo ye ugasanga ari guhangana nabyo ni ibintu biri kumuvuna mu mutima we nanone abonye abantu bari gusa nk'aho bagiye kugendera mu Kigali cyangwa se bagiye kuba nka Yago bajye baza bavuge akantu kose kabaye buri wese ngo azavuge ngo nabyo biri butume ngo ibintu bihinduka wowe ni kure ko bibona ariko yamaze kuvuga yuko yamaze kuvuga ati nge ibi bintu nabivuze nsa nk'aho mbabaye atari ko hari benshi navugiye ndetse ntibabonye ko nta oda pasi yahise abohoka na muyango yaje avuga ati nanjye ndabohotse abantu bagomba kujya bavuga oda pasi rero turaza kumva ntibaza gushyira ukuri bose hanze kuko ariko igihe hari n'ikimwe muyango ariya mavidewo ntago araye urageje no gukorana n'izi zawe ku giti cyawe wakwibaza ni ese yabikoze aranda eji yabikoze akiri agakumi kubera ko urabona ko uriya mukobwa afite akabiri kakiri gato ntago abyushye cyane nka muyango wenda abantu bayisukije abakobwa bisukisha ibintu bimwe ushobora gusanga ari uwa rukuntu wenda ari inzobe uyu munsi ibintu by'ama AI birakora cyane nk'umuntu bafatishije ijwi ryawe bakaryigana kuba umuntu bafata isura yawe bagaterekaho ikindi gice si wabonye ifoto se bahuje basabe na banuza na bayagona bande bose ngo bajye mu kibogisi mbese iriya foto uramutse uyafishije nk'ahantu
kwa kundi hari nk'abantu batazi nyine gukoresha niuza community sense ngo barebe bare niba ibyo ubusaba gushaka gusanga navuze ngo sabe zarwana ngo nayago ngo cyangwa se sabe ngo zarwana atangira kokora makaza akabakoramo n'amafaranga abantu umukino wabitabira kandi udahari niyo mpamvu rero nyine ibintu bibe bisaba kugira ngo dukoreshe community sense turebe ese koko nibyo ese koko uyu muntu babeshyira koko niwe apana kugira ngo ubone video nita mwanga ngo rebera shango dore mu yango we ngo nange ngo yime ngo nange ngo yime naheruka kugusuhuza ari byacitse urumva umuntu naheruka kugusuhuza amazu umwe akatara kwandikira nge nabonye umuntu uheruka kunyenika yashize imyaka 3 ari kunsaba nimero nuza video ya mu yango ndabaza kuba utaranyandikiye muri icyo gihe bira kuma video giye kukumarira iki itambwa rero ikintu giye ni kimwe nawe uje kureba ubwambure bwawe nge niko namusubije urumva ngo niba ushaka kureba video ya mu yango nawe ugende urebe ubwambure bwawe nge nayo mfite urumva ariko abantu rero nubwo bakina ati babona mu yango afite umugabo bafite urugo na abantu bubatse bameze neza afite umugabo ugasanga rero barahererekanya video afite umuryango urajya gukora thumbnail n'abantu bo kuri YouTube yabagarutseho ugashyira mu gukora thumbnail niba koko ivideo ari ubusambanye bwanje umwana wanjye n'umugabo wanjye bo babijemo bati akora umuntu abarengeye buriya kusa nkaho tufata umugabo ugashyiraho umwana ibaze uburengeye kandi kuba cyarakozwe n'umugabo wanjye nanjye ndimo wamvuze nkanjye wenda ko ari njye wenda niba narasebye wamvuze ku giti cyanjye ko kuba icyo gisabo kikambera ariko ukareka guterura n'umuntu na family yanjye ukayishyira muri ibyo bintu aka hito bana twa tujya turengera sinzi niba utaje ubibona none se wakora iki ziraza gusaza abana ikiganiro ushaka kuzategura ariko uzabigarukaho ariko bino bintu bimaze gufata indi ntera kandi birasaba imbaraga ndetse no gushyira mu bikorwa ibintu imyanzuro nyine ikakaye yego birakaze pe amafaranga ari kubitera abantu bisize amaranye none barashaka amafaranga urumva ko bakora buri kimwe cyose amafaranga niyo ari guteranya n'abantu bose aya ni amafaranga amafaranga niyo yahinda ibintu byose niba umuntu ari gutera imbere ugasanga abantu barashaka kugira ngo bamushyire hasi abantu bagiye bipanga akazi bamenya ngo bakurikize amafaranga ariko kumenya yutube ariyo yoroshye idafite ari ugigorana cyangwa se ukanasanga niyitanga menshi twikomereze mukanya twari turi kuri we wabonye uriya Sony Sony we yabivuzeho gakeya na nubwo yigeze yajya kuri spacing abivugeho cyane ariko Sony yasinzi we niba yahakana nk'iriya video wewe ubona iriya video ya Sony wabonye bimeze gute amakuru angeraho tuvuge ko ari AI nayo amakuru angeraho ni amakuru ubwanjye nahagazeho ariko avuga yuko kuba Sony yataragize icyo abivugaho nuko yanze kwiteranya na rubanda ariko yarari mu gihe cy'ibyago umusaza yari yitabye Imana ariko anasigari n'abagomwa kiriya video igihe yari gukwirakwizwa yaragize ibyago umusaza yari yitabye Imana nyaka ko nawe wabibonye kiriya gihe ariko abantu nubwo bigeze bamugirira impuhwe baramwatatse video ze bakazihererekanya ariko we yari yibereye mu byago nyaka ko ari nawe batigeze abivugaho yego we iki amakuru yangezeho nuko avuga yuko uyu munsi yamaze kugeza ikirego muri Ribu ndetse washyize amafaranga amashusho hanze nawe ashobora gukira ngo mu minsi mikeya tukamubona hanze ariko ngo ikirego kiri nawe cyamaze kugera muri RIB yanze kwirirwa agira ikintu we abivugaho kugira ngo wenda atice iperereza cyangwa se atice iki kuba barimo gushakisha n'amakuru ahubwo kugira ngo uwabikoze nawe azagira utazahanwa none se nawe ntabwo yari we n'undi muntu wundi wenda nawe ntabwo yari we yari undi muntu wundi bimeze gute sinzi we ku giti cye ari amashusho niwe uzi neza ko ndiwe cyangwa siwe ako ngo twaze tubivuga kare video ishobora kuba yakorwa mu bundi buryo cyangwa se umuntu agarabikwa mu bundi buryo kuko Wilson yari ni umusitari cyane no kuba wamuvugaho nabyo wamuvugaho mu buryo umwe cyangwa ubundi ukeneye wenda kubona izo views cyangwa iki ariko ku giti cye niba ataraza ngo atubwire ngo uriya ni iki kuba atarashobora gufata platform ye nk'uko abandi babigenza avuga ati mumbabariye kuba ama video yanjye yarasohotse muri uburyo telefone yanjye yaribwe havamo ama video mu nyihanganire sosiyete nyarwanda ndetse n'abaturage bo mu Rwanda mumbabarire niba atarabivuga we video uyu munsi tukaba turimo kuyibona nyine itrendinga cyangwa se ikwirakwira hirya no hino nta kamaro bifite ahubwo dutegereje kuzumva verisiyo ye ese wenda kuba video y'umuntu ishobora kujya hanze byarabaye nk'uko umuntu bita Jihad atazarabyiyemerera avuga ati ni njye rwose pe ahubwo ntibagaragaza umuntu twafatanye ino video kandi ni ibintu bibaho ngatera kuyorora ibyo umuntu arabyemera avuga ko ari we rwose nta n'ikibazo na kimwe ubundi kuba washyira hanze video y'umuntu yambaye ubusa
ubu biracyari ibintu bya danje ubundi si bizagera aho bikaba ibintu bisanzwe cyambere cyo bigize icyaha niba ushobora guhanwa hagati y'imyaka 2 kuri 5 kubera gukwirakwiza ubwambure bw'umuntu urumva ko ni icyaha gihanwa n'amategeko uyu munsi rero umusimura gifatiwemo abagomba gushyikiriza iki inyiko Sibira nka jadwe katahise ajya kurega burano kubera iki ariko we yarariwe ijambo yashorejeho cyangwa se akivuga kuri video yaravuze ati nzabyemera cyangwa se muzabyemera iriya video nibaza n'umuntu twari tugize ute twari kumwe twavuganaga cyangwa se twari turi kuri video call ati niba muzana nibwo muzumirwa twese rero twese dusigara muri iki mu point d'interrogation twibaza ngo ese uwo muntu ninde kariko ko video niba hasi yari siribanzemo umutagaragara kandi tubona undi muntu amuvinga uwo muntu yari inde kubwo reka wenda natwe amaso yacu ugashonja yishiwe tuzabona iyo video wenda uwo muntu cyane rwose n'abanyerera ikibuga gikomeje kunyerera umuntu bita Odapasi afata umuntu babyaranye bwo hashize imyaka 15 witwa Rikiriki ahita amugiranya na babantu Jolice ngo ni iki n'iki reka natwe twere kubivuga ariko arivugira akavuga ati Rikiriki ati ni nka babandi Jolly yavuze none ni gute umuntu mwabyaranye uretse ko wenda sinzi nimba ari iterambere ushobora gufata umuntu mwabyaranye ugahita umugereranya Jolly yabivuze mu magambo Jolly yavuze ko tubikotinge we yavuze ko ari umugabo mushobora kubana akakubera inyana y'imbwa nimba rero Odapasi avuze ati nawe ameze nka babandi Jolly yavuze ubwo nyine n'abantu bahita babyumva kuri yawe wowe wabibonye gute umuntu niba yikoze akavuga kuri ya wowe tubonamo iyeshusho reka duhere ku kwitangira wenda rya Paso wenda ndizo wenda mbere wenda y'imyaka nibura nk'ibiri cyangwa se nk'itatu kwakonyeka ko niba wenda yarakoraga umuziki wenda nanjye nayo mfite zo gukora umuziki Pasi yatangiye asa nk'ashyigikiwe n'ibitwaga ngo ni basaza be bari bamukuriye nk'abo ba Jay Polly nk'abo ba abo ba Green P abo ba mbese kari agatsiko k'abantu ariko ntabwo ari agatsiko yari groupe y'abantu bose bakoraga umuziki ariko bashyigikiwe n'abandi bantu abandi babashyigikiraga n'ibandi niba aba producer n'ubundi bumvaga umuntu akavuga ati uyu muntu rero ntacyo bitwaye kuba yaza tukamuhereza umwanya nawe akigaragaza kuko icyo gihe ari umuhanzi washobora gusanga n'amafaranga agira cyari kimwe icya kabiri no kuba umuhanzi akorewe indirimbo byari bigoye ko yabona promosiyo niba rero uyu munsi umuntu yaravaga i Kigali cyangwa se akava hano mu mujyi n'amaguru akerekeza hafi za ntuza kujya gushaka ntuza za radiyo kugira ngo atange ntuza indirimbo ye byari bigoye kandi umuhanzi ashobora kujya kugogera umunyamakuru runaka kugira ngo amutege naze mu Kigali amuherezera ntuza CD ajye kumucuranga byari bigoye izo mvune nizo abo bahanzi bagiye bazamukiramo bose n'uwo Odapasi ariko baza kugira ute baza gusucceeding niho yahuriye n'uwo Rikiriki uwo Medi niwe yahuriye n'uwo Rikiriki kuko bamutanze imbere yaho gatoya abo ba The Ben niho bose bahuriye nabo abo ba Junior My System bose nicyo gihe bakoraga Rest in Peace kuri we abo ba Pastor P icyo gihe bose barakoraga abo ba hadi uwitwa Dr. Jack nawe yamaze kwita Imana na Rest in Peace kuri we bose barakoraga so rero iyo generation iyo yongeye kwifata niyo nazamutse yari natumbagira kugira zabiri gutyo na za 12 kwako ba The Ben umva ko icyo gihe bo bahise bagenda basiga bo Odapasi ariko bagiye bagiye za 2010 za 2009 gutyo 2010 nibwo bahise bo bagenda rero abo bakomeje gukora ariko baza kugera ubwo bahagarika gukora bakigiye bahagaritse gukora ni cya gihe showbiz y'u Rwanda yitangiye kuzamo ngo uyu udafite amafaranga utanga igitsina showbiz niko yari yubakitse n'amafaranga ni igitsina nta gitsina utanga amafaranga ari naho hatangiye kujya hazamo abandi bakobwa barasa nk'aho bari bagezweho cyangwa bari bafite amafaranga arabo bitaga ba Lioni bari abana bari bavuye mu bakire bafite amafaranga ugasanga banze kwijandika muri ibyo bintu kubera ko azi icyo ashaka we agatanga amafaranga kugira ngo akorerwe ibintu byiza
cyane cyane ko yagiye wenda n'urushenda n'ubushobozi we niba yagiye akanambuka akajya kwa Washington. Washington ni umuproducer ukomeye muri East Africa cyane. Abo rero ba Pasi mamya neza yuko nubwo bari bafite ubwo bushobozi ariko batagombaga gusesagura bitewe n'ibyo bo bari bakeneye. Urumva ibyo bibazo rero niho byavuye byo kuba ushobora kuba waryamana n'umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi wenda samutameze munabeshyanya umwe afite icyo agushaka undi afite icyo agushakaho ugasanga bitanze rezita sitani nziza niho hantu hagiye hava iki inda z'indaro inda zitateganyijwe abagiye bafatwa batujuje imyaka n'ubwo icyo wenda bitabagaho uyu munsi bigitarabana ikibazo cyangwa se kibafiteho ikibazo gikomeye cyane ku mutima nyine ni nka depression. Yego reka tujye ku by'uyu munsi urashaka kugira ngo unyuremo muri Samari. Pasi yakoze uyu munsi yakoze icyo bita ngo ni comeback. Ese ratwita comeback ra ni comeback kubera ko buriya niba ashobora kuba amaze imyaka igera muri 2-3 ine umuntu adakora yaho comeback kugira ngo tuyikonfirme nuko yamaje kudukuta n'imizigo imizigo irenga wenda nk'itatu yamaje kuba successful niba umuntu yashinze studio igafasha abahanzi cyari igikorwa cyiza yarakoze ariko abo bahanzi bamwe mundu sigaye mbona mundu afite imbaraga nyinshi muri minsi ari gukora aruto nawe aragerageza gukora mu mbaraga ze abandi barimo nibande barukotana bari bari muri iyo ndirimbo yasohokeye muri studio ye rukotana benshi ntago baza ahantu aherereye kano kanya abitwa ba n'abahanzi benshi bagiye bakora muri iyo studio kandi bagiye bafashwa bamwe situza aho bari abandi hari aho bamaze kugera kano kanya. Yego icyo gihe we umuziki yasaga nkaho atari kuwukora ahubwo arimo kureberera abandi inyungu which is good. Uyu munsi rero niba ashobora kuba akoze comeback akagaruka agakora indirimbo yitwa ngo birakureba yego najye kwamamaza indirimbo ahubwo ugasanga ari kuvuga kuri relationship hagati y'umugabo we nawe ku bintu byari iby'abantu babiri uyu munsi akaba ashaka kubigira isoko ntago ari byo yakagombye kuza niba ari muri showbiz uyu munsi uzi neza ko umuhanzi aza kuri mikorofone aje kugira icyo avuga iyo ntacyo afite avuga nawe ubwawe ntabwo umukora ni interview. Duhere ku kiganiro wakoranye na Lucky Nzeyimana kuri The Versus. The Versus ni ikiganiro uyu munsi gikunze kandi kijyamo abahanzi bakomeye ariko tutamenyereye ko kigomba kunyuramo iki amatiku. Yego ni ikiganiro tuzi neza ko abanyamakuru bahakora ari abanyamakuru bize neza itangazamakuru ni kuri televiziyo y'igihugu kandi ari televiziyo y'ikigihugu y'igihugu twashakaga kumva Pasi arimo kwamamaza igihangano cye ntabwo twashakaga kumva amatiku yagomba kugirana n'uwitwa Mbabazi Isaac. Yego twashakaga kumva imbaraga z'ibikorwa agomba kuba agiye kuba arimo muri iyi minsi cyangwa se agiye agarukanyaje gukora ntabwo twagomba kumva yuko umugabo Eric Rick yashatse kumutwara umwana amwandikisha urwandiko. Yego twashakaga kumva abahanzi yafashaga cyangwa se yigeze gufasha aho uyu munsi bamwe baherereye kuruta kumva ko uwitwa Rick Rick yanateretanye n'uwitwa ba Priscilla. Izo ni fact cyane akaba harimo n'undi witwa Bera nawe twashakaga kumva yuko twashakaga kumenya ngo nk'umugore wiyubatse cyangwa se wirwanyeho kuko niko udapasi uyu munsi tumufata. Yego imboni ye uyu munsi ayerekeza nk'umuntu uzi music nyarwanda cyangwa se nk'umuntu wabaye ikirangire nk'uyu munsi niba utekereza neza ukamenya ko udapasi yigeze kwambuka ajya gukorera muri uza muri WhatsApp. Yego indirimbo barayibuka niba yitwa My Baby we yarafashe umwanya afata initiative arambuka cyane twashakaga kumva ngo ese umusaruro wo kuba yageze muri WhatsApp ese uyu munsi bwasubiyeyo ubwo byagenda bite. Yego ntabwo twashakaga kumva ko Lick Lick yabatendekaga ari abakobwa barenze babiri nanone agatagarura ikintu cumi n'itanu twagaye iki twagaye kukumva yuko uwitwa ko ari umuhosa w'ikiganiro yemeye ko icyo kiganiro bakiganira yego akemera gufata uwitwa ngo ni producer Lick Lick ufite amateka atoroshye yego n'uyu munsi ugikora kumva ari kumushyira mu mutima kandi
ari issues z'abantu babiri ni family issues ziriye cyane ubwo twashakaga kumva niba kuko niba ari na gatotsi wenda kanajemo ubwo twashakaga kumva niba bariyunze kusha kumva ko arimo gushwangwa se bashwanye kubera ko ibaze nawe kano kanya rikiri ko wa mugani wa yago aje akavuga ibyamubaye cyangwa se akavuga uko byagenze tutagiye kujya mu bindi yago yagiye azamo by'ibiki n'ibiki by'ibiki nawe ushaka kubigarukamo byo na byo tuzaza kuza kubigarukaho ariko se nk'umuntu nkarakinzema kubera icyo abikoze n'umuntu uri profession ni n'umuntu ukora interview zimeze neza ni n'umuntu ugaragara mu bikorwa bifatika cyangwa ikiganiro kuba his excellence washobora kubonekamo akaba umunyamusi n'umuntu ukomeye kubera ikintu yakoze kuri Rakinzemana byatewe n'iki iki kuki yakoze kuri muri bura buryo kwemera ko baganira ku wundi muntu bakazana ibibazo by'umuryango bakaza kubivugira kuri televiziyo y'igihugu kandi nabwo ukumva n'uburyo ari kubivuga mu su buryo bwiza ntago ari ibintu wenda bari kuvuga ntibari kuvuga ibyiza ahubwo baravuga umubano wabo wasenyutse bakanitana n'uburyo bumwe cyangwa se ubundi mu buryo butari bwiza bakitana nyine amazina nyine mu buryo butari bwiza sinzi uko nabisobanuramo ariko ushobora no gusanga nese utuvuge ko wenda Raki yatinye nuza tuvuge ko Raki yatinye udapasi se udapasi akaba cyane cyane ko kira kiganiro cyo akenshi abari live cyane abari live akenshi ntabwo ngo ngo kiri recorded kaba yarisanze mu gatego ka udapasi ngo mbwire ngo cicekibe njye mpamye neza yuko hatabayeho kubanza gukora iki gukora storytelling wenda y'ikintu bagiye kuvugaho niba bari bagiye kuvuga kuri music bavuga ibintu bibi wenda babitegure bajye mu kiganiro yo kubaza ibintu nkeka ko ubwo yaje yicara muri studio bagomba kuvuga ibyo bagomba kuvuga ubwo bite n'agahinda k'ibyo agomba kuvuga kazamutse nk'umumama cyangwa se nk'umubyeyi akabivuga ariko atagamije wenda ibindi nese kuri ndirimbo ya ariko none bira bintu ntabwo ari ibintu kwakusha no gusanga ari no gukurura attention ku bantu urumva bira bintu mu bundi buryo mifata ngo gukurura attention ku bantu kandi iriya ntabwo ari attention yakurura abantu cyetse baba bari nawe uri umubyeyi uzi kugisa yenda kiryana aho byirashoboka ariko iriya ntabwo ari attention ubwo twashakaga kugira ngo nese aka kanya reka turebe imibare n'ibimenyetso turebe indirimbo imaje kugira vizu zingahe reka mbanze nibaza ikibazo aka kanya ko pasi ari kuvuga cyane kuri rikiriki ese biri kongera views z'indirimbo ye umunsi ashaka gupromotinga reka se muno uburyo bwo kuza ukavuga ibintu bibi kugira ngo promoting ikintu cyawe wenda cyiza uburyo bwo ntibwaba bupfuye reka turebe aka kanya indirimbo imaze iminsi umunani ifite views zingana n'ibihumbi 78 na 720 ubwo twakoraga kino kiganiro izo views zirarutaho gake kiganiro yakoranye na Jihad aza kuvuga kuri Rick Rick ni indirimbo yanditswe reka tubahe credit ni Winner Tiny Planet mixed by Bobo Pro directed by Tag Myers written by Oda Passy Elizena Dia Makeup Liliane Golden Makeup Dressed Lorenzo Shop Set Yaman ni indirimbo no kirimo abantu bafite icyo bakozemo uko byanyere kose ariko ikibazo yari mwakwibaza nawe wakwibaza ni iki kuba uvuga rikiriki kandi ari gupromoting indirimbo birongera iki cyangwa ahubwo birimo cyangwa ugiye mu biganiro byose yagiye akora ibyo yakoranye na ba Jihad ibyo yakoranye na bande ibyo yakoze hehe ibyo yakoze tukareba views bigiye bifite ushaka gusanga bo baracuruje cyane ariko se wari gucuruza cyangwa ari kwisiga icyasha tutibagiwe n'umwana yitwa ko yagize utibabyaye uyu munsi nawe mukuru niba uwo mwana kano kanya yitwa ko afite imyaka 15 ni umwana utangiye kuba inkuma atangiye gufungura amabere cyane ni wa mwana ubuzi icyiza n'ikibi yes ni wa mwana ushobora kuba uzi no gukoresha na interineti ushobora kuba wajya kuri YouTube akareba akumva ngo mama yavuze icyaha akumva ko mama yavuze icyaha ni wa mwana ushobora guterwa n'ibikomere byo kuba yumva inyina ibyo yavuze
ejo ubwo bikaba byatuma nagera ate anavuga ati papara nagapfa. Ino ndirimbo Oda Paccy yakoze yitwa Birakureba ngo yabaye inspired n'indirimbo yago nawe yikoreye akavuga ngo Birakureba, yaguze ko nafite indirimbo Birabareba ni Birakureba nawe ubwo niko yitwa. Indirimbo ya Oda Paccy ndajya kuyikora nuko yabaye inspired n'indirimbo yago yari yakoze bigashoboka ko ashobora no kuba yaragendeye mu Kigali bitewe nuko yago yaraje aravuga nawe akaba yahisemo kubohoka akavuga. Ibyo bintu ni ahantu byabihuriye kuba yagoye ni wabivuze neza aravuga ati njyewe uyu mukobwa yaranyandikiye ati njye bwa mbere na mbere yabanje kunsaba ikiganiro ati ariko guhaka nanjye ni njye wakimusabye atari kaza kumakanira yongeye avuga ati kuba irandire muri njye wayishyize hanze bwa mbere ndetse anambwira ko yabaye inspired nayo ati biba ngombwa ko nawe ayikora ati ni gute kano kanya ari kugaruka asa nk'unyihenuraho avuga yuko barimo kunyoshya ibyo bintu yagubwa yivugiye mu kanwa akavuga ati ni gute wagaruka avuga ati ngiye murimo kunyoshya ati urimo koshwa na Lick Lick cyambere cyo yagonaga ari umwana muto wo koshwa yagonaga ari umwana ushaka kubabwira ngo ngwimba barakwireba ku nguko yakuku ngo ngushyize hano hasi andi bakamukiza mibisho baramwoshya myaka 33 n'icya kuko ni ivuryo rirotsanya bro cyane ushyize no hejuru amakara byanga bikunda buri abushyuye cyangwa se uramuri uzamukira era hotness n'ubundi irakotsa so rero yago ntabwo ari umuntu nafata ngo waje kugira ngo yoshywe na ruza na Lick Lick cyane cyane ko Lick Lick ntari naha yibire no hanze yemeye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikindi Lick Lick ni umuntu utarigeze ubona kuri bintu bya social media wenda ari kugira icyo avuga cyane ibaze Lick Lick ko zenza ko nafite platform afashe nka video wenda agasesengura umuntu byo ntabwo yabikora cyane wenda nka nuza nka nkura mu producer nuza BMG zo yigeze gukora ikiganiro ari kumva ku mashyari yego avuga uburyo yakoze Katarina ngo ngo ikarebwa ngo nuza ngo akaza ngo kubyanga ngo ibiki ari kuvuga ku mashyari Lick Lick nayo ntabwo yabura ahantu avugira uyu munsi umuremeye gufata video agaterekana video akikamera cyangwa se akirikodinga avuga ati bite n'impamvu izi n'izi n'izi icyo ni ikiganiro usaba yivuze se ariko nje hari ikintu najya nemera ni gute umuntu ashobora gufata umuntu wakoze ibikorwa bifatika ibikorwa binaremereye unanabizi neza ko umuntu afite ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi ukabona n'uwo muntu wenda afite n'ubuzima ashobora kuba abayemo yego uwo muntu ukazuka bitewe n'ikibazo mwagiranye tutazi wenda mwapfuye iki ko baba bihari nimba Oda Paccy ivugira ko Lick Lick yaje mu Rwanda igihe mama wa Meddy yitabaga Imana aje gutabara abantu barabyibuka niwe wari no gufata video yamusabye ko yamuhereza umwana akamusohokana icyo gihe ngo yarabikoze nawe barajyana ajya gushopingira umwana ibyo bintu byabayeho ubwo yashakaga no kureba umwana we urumva umuntu agize icyo gitekerezo nubwo ataba yarigeze gufasha mu gihe cya mbere cyangwa se n'agaka yataba ari kugufasha ubwo baba hari impamvu wabanza ukamenya impamvu zituma umuntu atagufasha rero wamara kuzimenya ikintu cyo kiriho ntabwo wahita wihutira kuza ngo uhite uvuga ese imyaka 15 wari uri he kucyisemo kuvuga uyu munsi kandi reka mbwize ukuri kandi njye nkoresha ibintu biba ari reality kandi byumvikana kandi n'abadukurikiye nabo nzi neza kano batekereza neza ariko ukuri wari nuko igihe cyose umuhungu cyangwa se umusore yatende umukobwa yego ubyemera bakimubwira bari bake habanza kuza akantu ko kugira ute ko guhakana yego usa nkaho utemera icyo kintu ariko uko iminsi igenda iza hari igihe uhura n'umuntu akabwira ati ariko shata ati mufite intoki zimwe tu ati cyangwa ati shati burya ati mufite iminwa imeze kimwe ati mbega umwana atafite amaso ndati ati ni nk'ayiwanyu rwose ibyo bimenyetso ugenda ubyumva byose babikubwira ni hana agatima kagaruka avuga ati wa mwana birashoboka ko yuko ari uwanjye kandi icyo gihe iruya mwana igihe bamubyariye birashoboka yuko ashobora kuba nta buryo bwo gukora DNA bwabagaho cyangwa se niyo bwari buhari kandi ushobora kuba bwari buhenze kandi ayo mafaranga yakubye kugira ute yakombye kuyazana uwo mwana ahubwo akaba yamutunga so aka kanya rero niba Lick Lick yarisubiyeho cyangwa se yaraje kubona ko umwana ari uwe ntibimubuza ko atagomba kuba papa we kwako inejo umuntu ashobora kuba wakwiyunga ariko se bakwiyunga ubwabo bishyizeho icyasha wamaje kwita umuntu ko ari iki n'iki ngize ukuri ubu kano kanya ahubwo wenda nk'umuntu abonye nk'ibiganiro
ari gukora kano kanye ubu ahari tuvuga ngo ari guseka yatembagaye none se ari kumva se kare ibintu bisanzwe none se ko turi kubona bivugana n'uburakari niki ha ndushaho no gusanga umuntu unamuvanye kuri kamera gatoya no ngo ku ruhande ushaka gusanga mututse nk'ibitutse nk'ijana eh ubwo bwo abayishimye nese birabitegwa n'icyaho ndite twibaza n'abantu nyine sinzi ko nabivuga umuntu aba yabaye ikintu bivugira ko ari kwiga muri kaminuza no umuntu mukuru no umuntu ufite ubwenge n'ibyo ndi bashaka gukora ikintu nakereye ariko bino binagaye ibyo byari gutobora kugira ngo bira ibintu bisaba kugira ngo ubane nabyo byakire niba ari umuziki ukoze gukore mu buryo bwa nushe ku promotinga nkuko yajyaga afata makoma akayishyiraho yashakisha ubundi buryo abandi bakobwa burabona ko muri imisi basigaye bafata amafoto yabo cyangwa se amavideo yabo bakayasakaza sometimes rero ushobora gusanga umukobwa azamukiye kuba yenda hagaragaye ubwambure bwe tuzi abakobwa bajya bazamuka se tutazi aho bavuye cyane byabaye cyane bukabugira ute bikabahesha izina aho bakora kunuza se bo niba yari kuba basanga kwishanga keni se nari kumukoresha ariko bati nayo nzaba mari kuri match yayo na kena aje kuvuga ngo ya video y'umukobwa w'ishanga yose ko batazi n'izina rye ariko uvuze nk'uwa mukobwa w'ishanga baramuzi nese ubwo mukobwa afite amateka rero nawe ibyo biye ni nka bya bindi byajya gasora amafoto y'amakoma uyu munsi niba arimo gusora inuza nawe ubwo nashakisha ubundi buryo aho yarafeyirinze bro pasa shaka kuba yanyereye rero cyo kwa yanyere ka suri mara kwa rwanyere 9 amaze asoye video abandi bana niba basiga baselebura miliyoni mu cyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri ugasanga no mu cyumweru n'ibihumbi ijana byagoranye ntabwo umupango uba wapfuye ariko yigeze nanone apostinga rimwe yashize iminsi avuga ati nabahaye time ngo mwidagadure kure nshurongo nagarutse ariko kugaruka dukubita indirimbo twumvishe twumva nta kintu kimwe tarase iyi niyo comeback umuntu uko aragarutse wewe rero uraposte ngo bati wahaye tema abantu ngo bidagadure bagire ibyo bakora ariko nta kintu bakoze n'uwo uragarutse wagaruka n'uwo ugarutse uje gukubita hasi ibintu bimeze nka gutya ureba ma beef kandi uyu munsi turi muri ariko wenda nawe wenda nk'ino situation kuba yo wabyumva nimba umuntu mushobora kuba mwarakoranye ikintu hari impamvu ishobora gutuma umugabo atemera ko umwana ari uwe izo mpamvu ziba zihari yego gusa hagati yabo baba bazizi yego nubwo umugabo ashobora kuba yarirengagije akavuga akirengagiza gukora icyo kintu kuba yafata inshingano nabyo bibaho ariko umuntu igihe atarava mu buzima umuntu ashobora kwisubiraho kandi nanone nubwo waratakaje byinshi imyaka 15 uri kwita ku mwana wenyine ni imyaka myinshi nta n'igiciro wenda wabona ngo umuntu yaguhereza amafaranga kugira ngo agure ibyo bintu byose waciyemo ariko umuntu arahinduka kandi ashobora no kuza agakora wenda ku mwaka wa 16 agatwara ubundi buzima busigaye icyo gihe rero ntabwo umuntu yaba nanone adakoze ahubwo ni uko icyo usa nk'aho n'ibyo byari kuzabaho nubwo tutazi ko bizabaho ihita nanone usa nk'aho bibrotse kuko uyu muntu waje ugasa nk'aho uri mutuka uri guharabika ukaza kuzana ibyanyu kuri social media na mbere atara yaranze kugufasha kandi ntacyo wari wakavuze ubwo nuza kubivuga wumva ko ariko nanone umuntu yagaruka mu buzima bwawe nyine navuze ko haba hari ibibazo haba hari impamvu ziri gihari wabaye koko nta kintu aba ufite wenda tuvuge ngo wenda ni nk'ubiswe yarakubiswe tubibare gutyo ntabwo twakemera anategetswe kuba wenda yanavuga ngo buri kwezi wenda ajya amwohereza nk'ibihumbi 500 cyangwa se amadolari 500 buri kiriki ni umuntu uyu munsi wenda wakennye ku buryo atayabona ko ubushobozi ko ntabwo twakemeranya kubera ko rikiri uko biri kose ntabwo yabona amafaranga nuko nzi neza ko akenshi muri bano bakobwa bitwa ko batubatse babyariye iwabo cyangwa se bafiyemere bafite turoma aho akenshi iyo atabana n'umugabo niyo muhamagaye akumva atamwitabye dayeri cya mbere kintu atekereza ko ari mu bandi bagore icya kabiri atekereza ko ari mu nzoga kubera ko ntibari kumwe ita umwitabo itaranasona fone kuko kundi telefone yakwita umwitabo utamwitabye igacika bwa magabo guhamagara kabiri kandi iyo yakwihaye telefone ushobora no kuyihamagara mpaka umuntu ugashiramo ese buriya nashobora kuba afite n'agahinda kuko rikiriki urumva azi i Kigali mu mwaka washize yakoze umurenge n'undi mukobwa bivuga ko nawe ashobora kuba yaratenda bita bero akaba bagiye kubana
kandi ngo yavuye Kigali yaratende witwa Bera no bita Odapass. Aya nabonye namafuta yagiye asirikira akaba agiye kubana witwa Bera. Nabonye namafuta yagiye asirikira ari kuri amukobwa bagaragaje nagari arundi arundi. Yego. Yego. Ariko ikintu yari cyo ni kimwe Pasi uri nshuti yanjye ariko ikintu yari rwose shakira mu bundi buryo bwo kuba wakwamamaza igihangano cyawe. Ubwo je tubona ikindi gihangano je twongeye tubone wakoze amakorabo apana kuza ubwo kuvuga na Kari Murori ukavuga yuko nazo na Priscilla yatetanye nande ntago tubikeneye ngo yarabashyariye umukobwa si mwiza. Indirimbo zose yagiye aririmba mu Rwanda tuzizi aho zamaze kugera cyane. Uyu munsi nasigaye anafasha n'abahandi bagenzi bo ku buryo uyu munsi niba ashaka kuba ari mu video fix na akajya mu ndirimbo ya Shafi kubera ko yayishimi cyangwa se yayikunze. Ibyo nayo afite privacy y'ubuzima bwe ariko ushobora no kwiyahura bitewe n'uko ngo yamuteye agahinda ngo Priscilla ngo nuza ngo rikirike ngo ateye agahinda nuza. Ibyo nibyo kuvuga we kujya ataza ngo abyivugire yabuze platform yo kubivugiraho yinjiriza icyo ahantu ari. Ibyo ntabwo ari ibyo kuza gutwikiraho kugira ngo indirimbo yawe izarebwe. Ibintu byo kuvugisha ukuri se urabona byakubaka showbiz cyangwa byaba bigiye kurema ubuzima. Ni byiza kubera ko birakebura bikebura umuntu bikebura umuntu. Ikibi ni ukuza burase birakebura niko twabyita. Ese umuntu umukebuye utamuharabitse bigutwaye iki? We ntabwo bamukiwe baramuharabitse. Ese Ken kano kanyu nereho kamera mbona ihengamye mubwire ngo Ken ndabona kamera yawe rwose isa imeze neza irahagaze kandi mbona ihengamye. Nakubwiye ati iyo kamera rero yikureho cyangwa se dukore ikiganiro nta majwi ufite. Yabaze umuntu ushuti inzu ugasanga nta sound ufite. Gusa icyo kiganiro bacya uploading aho. Wabuhiye n'ubundi birumvikana. Ariko mbibonye ko iyo sound yacomokotse nakubwira ati ndabona agatararo kazimye ongera ugacomeke neza. Yabaze mbaye umugome ngo mvuga ngo dukomeze dukore ngo ngomeza nkavuga. Kugira ngo mikorofone nazo zigire ute zizima. Nuko rero none se bira bintu bamushinjije by'uko ngo ashaka kuba ari umutinganyi nabyo mu kiganiro cya Nyagwa ya Innocent buriya yagowe kuba ari kugaragaza ko umuntu wese ushobora kumuvugaho batari buze kuza guhuza cyangwa se biri buze kuza kubibazo nyuma. Uwo urabona ibyo yaga ari gukora nibyo cyangwa se bira byo yanavuze kuri Odapass ko ngo amuzi nk'umutinganyi we hari amakuru waba ubifiteho. Biriya yavuze njye ntabwo nayo kubishingiraho cyane kubera ko niba umubyeyi yarabyaye umwana cyangwa icyo tugomba kumubera yuko yabyaye. Ibyo bindi bamushinja ntago tubana ngo narabibonye. Ntago mvuga ngo turaturanye ngo narabibonye na video ze z'ubwambure twe twabona bari kumwe. Ibyo rero ntago nabishingiraho mvuga ngo ni ukuri. Ntago mbizi rwose ntago mbihagazeho. Urumva ari ibihuha. Ibyo nabyumva nk'ibyo kwa ko nakuri kwabyo ndabona. Yego. Ese kuba yago aza kadisingana n'umuntu bita Rakizemana ko nago baba badisinganye kuko Rakizemana akina aba yavuze akamwita injyajya akamwita umuntu w'umugoma afite utuntu tw'udutiriganya akora. Wera Rakizemana muzi gute ubona ibintu yagavuga ari byo ubona bimeze gute byo? Rakirenze Imana nitugaye tumutindaho cyane kubera ko niba kano kanya mbere yo kubenda kubugera kuri Dream TV urabizi waciye kuri bwe media waraciye uca n'ahandi urabona process za Rakinze Imana nawe uko yagiye azambuka kugera hageze uyu munsi nako yagiye ajya niba yarakoze za Isango niba yarakoze za kiza za Royo niba yarakoze za Family TV niba yarazamuse wenda akaba yisanze kuri rwa rwego haso yarabikoreye. Ikibiro ni uko yabyo arimo kubyaza umusaruro izo haso ze kare tuzi neza ko afite umushahara mbumbe ahabwa buri kwezi. Yabivuze neza aravuga ati birashoboka yuko hari abandi bana yagiye babaza babahanzi yego abo bana nibaza tukazabahereza umwanya bagira icyo bavuga kubera ko si rimwe si kabiri twagiye twumva yuko abahanzi kugira ngo bicire muri Versus bisaba kugira ngo wishyure amafaranga kugira ngo ahabwemo ikiganiro ubwo babandi basa nk'aho bakuze cyangwa se babahanzi bakomeye aribo baza babaha karibu. So ubwo rero reka tuvuge tuzabwira abahanzi ngo
hari ikintu kibira ki Nzeyimana baragukoreye kugira ngo uzaze kuri cyangwa yagowe nuko bamwe ikiganiro kandi bishoboka nawo nako ndakinzeyimana ikiganiro akora ni sawa ubwo ikintu twamugaye nibi ni ibintu yazanye mu bisankaho byangishanya abantu yego turagushimiye cyane hari ikintu ufite warenza udusaninga buti nakiri mfite narenzo cyo mfite narenzo nuko kwakuba ku muziki wacu niba ari showbiz tukayubaka ubwo tukarangwa n'urukundo waba ufite icyo ngufasha ukamfasha nafite icyo ngufasha nkagufasha ubwo twese tukishimira yuko twese twateye imbere kandi byose bizava mu mbaraga zacu bizava mu mbaraga zawe kandi twese dufatanyije turagushimiye cyane nyuma ya Entertainment Team na Jam TV muri mushakura sa usab reaction na comment 3 4 5 kuri 5 cha blessio